Abo bantu rero umwiza n'umubi dukwiriye kubirinda gute mu gihe turi mu masengesho. Ubundi deja mwebwe mugiye no kumenya ko ari umukozi wa Satani twebwe ubundi hari uburyo ubundi twabanje twe no kubivuga. Korode se? Yo cyane. Umukozi wa Satani se ntiyabyivugiye icyo gihe Korode kubera umwambari akoresha akorera nane wamukoreshaga ibyo ngibyo. Yavuze ngo ibi bintu mpanuye nibidasohora muzamenye ko nkoreshwa na Satani ari we wayanomye. Reka mvuge wenda iri jambo wenda rikomeye igihe nk'iki ngiki kugira ngo ibi bintu bijye hagaragara nuko haba haragiye hagaragara ibindi byinshi abantu nibabyiteho cyangwa se ngo babirebe. Pastor Korode azari muri misiyo yaba pasteri baba divorce aza muri misiyo yanishwe. Turi kumwe na Yongwe TV in partnership, niyo turi kumwe ngira ngo abantu barayizi murayikurikira kuri televiziyo zanyu kuri Free Air cyangwa se mukayibona no kuri YouTube channel Yongwe TV. Uyu munsi ngira ngo ndagarutse n'undi mu rugendo, ndi kumwe na Maris, ndi kumwe na Jerry n'ubundi nibo turi kumwe muri rwa rugendo rwanjye. Bakiriye mama bitangaza hari hashize igihe kinini ngira ngo reka mbanze nkwakire ndavuga kindi kintu yongeye kuvuga nyuma. Yesu ashimwe. Yesu ahabwe icyubahiro cyane. Impamvu narimvuze ngo ndabivuga nyuma maze kukwakira nuko hari umuntu ejo wabwiye reka mbivuge gutyo ko ntago ari ibanga yabwiye Pastor Claude turi kumwe nawe ni umwe mu bantu bazwi cyane hano mu Rwanda kuri YouTube aramubwira ngo ubaye umunyabwenge waceceka ntagira ikiganiro ukora ibintu byose ukabiriko kabanza ukigendera ukazabanza ukajya gusenga ukagarakona imbaraga. Ubwo impamvu mbivuze kubera ko mama bitangaza mu gihe cyashize ubwo na papa bitangaza nyine ari ukuntu nyine bahatwitse haracyara ukuntu ukaba arigendera reka mbivuge gute barigendera tukabahamagara wapi bava kuri ngira ngo ntago bari baherutse pe murabizi cyane ko ari mama bitangaza kuko aramukoreshaga. Reka mvuge mama bitangaza ukwe kuko niwe turi kumwe na papa bitangaza ukamukoresha ukwe ntago mwari muherutse ari ukuntu amagambo aza ibintu ntibigende neza kuko kuri kuza kuri YouTube inshuro nyinshi abantu bajye babyitega ko uraza none ukabwiriza ukavuga neza abantu munsi bagakoma amashyi ejo ukarundi ukagaruka ugakotora abantu ibitutsi ejo ubundi ukagaruka ugahanura ibintu abantu ibindi ejo ukagaruka ugahanura ibindi abantu ti mutumishi abantu rero bajya baza kuri YouTube mujye ujye wumva kuko waje abantu bakagukomera amashyi n'ejo bundi niba kwataka uzahagarare kandi ukomere hari igihe abari Imana ibiri kukunyuza mu bikomeye ngo ukomere cyangwa se ari n'Imana igusize ku karubanda bitewe n'uburyo ibyo uri gutanga ari uburozi. Ibyo byose rero mbivuze kubera ko mama mbitangaza ni umuntu couple yanyu abantu barayize kuri YouTube cyane cyane uri umuvugabutumwa mwari mumaze igihe kinini muri hehe abateye ubwo barabwira ati ntimuzongere gukora ibiganiro byagenze murakoze cyane nishimiye ko bangarutse hano kuri urugendo online TV. Nta nubwo ari ibintu twirata turi abahanuzi ba zamani ba kera pe ntabwo turi abo ubu ngubu turi aba kera ibikorwa twakoze birazwi benshi abantu bagiye mu mahanga abantu bagiye bambitswe amaranka abantu barabyaye no kugira ngo tujye kwitwa mama bitangaza papa bitangaza nuko hari ubuhamya abantu bari batuziho uwo twakoragaho reka mvuge ngo byarakaga Yesu yakoraga imirimo kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo nimunyizera ngo muzakora cyane biruta ibyo ngewe nakoraga. Nta kosa rero ririmo kuba nshobora ushaka kungeraho ufite indwara ikomeye nkakuramburaho ibiganza cyangwa se nkakoherezaho ijambo rigukiza uri mu mahanga kandi ugakira. Ntabwo ari uyu munsi rero hari ubuhamya hari n'ibihamya ariko kugira ngo iyi YouTube nyimenye twari dusanzwe dukora n'ubundi ijambo ry'Imana tubwiriza ubutumwa bwiza ku mateleviziyo ku maradiyo abantu benshi wenda banatumenye cyane kuri radiyo Umucyo twagize itorero hano muri iki gihugu riragira cyane rirakora cyane
ndabyibuka icyo gihe mu gihe yongwe yarafite itorero hari Nyamirambo twebwe twari turi haruguru yiwe we yarari harya hepfo twebwe turi ruguru yiwe harya ku isoko urumva rero abantu rero bakoze muri icyo gihe na abapasteri benshi cyane muri icyo gihe ni bando bagitwaza ni ba Masasu ni ba Rugamba n'abantu nkabo ngabo nyine kandi uyu munsi ni yumwumvisha avuze hari ijambo umwumva bitandukanye n'iryubu ngubu uyu munsi barasa nkaho hari abantu bari guhaguruka bafite biyambitse uruhu rw'inama ariko indana ari amasega ngo twebwe ahubwo tuwukoreraho gutaho ubwo muyobora Imana yashyizeho warumbajije rero uti mumaze iminsi hehe hari ibintu byigeze gutradinga mu bihe byashize twari duhari twari duhari twari turi muri iki gihugu ndetse cy'u Rwanda kandi nta nubwo umurimo w'Imana wigeze uhagarara twarakomeje turakora twarakomeje turabwiriza twarakomeje turahanura n'ukuri pe ingumba zarakize abarwayi barakize abafite imyuka mibi barabohotse ababana na za karande uyu munsi wa none barimo barashima Imana bongeye kongererwa andi mahirwe mu buzima kubera ko Imana yaduhamagaye ariko hari ibintu byigeze gutradinga mu minsi yashize bya Pastor Claude yego apana ibyejo n'iby'ubuhanuzi ibyo kuvuga oya naga ari iby'ubuhanuzi ubundi deja mwebwe mugiye no kumenya ko ari umukozi wa satani twebwe ubundi hari uburyo ubundi twabanje twe no kubivuga Claude se yo cyane umukozi wa satani ose ntiyabyivugiye yavuze ngo ibi bintu mpanuye nibidasohora muzamenye ko nkoreshwa na satani ari we wayanomye ubwo rero ngiye rero ndakurikira kuri iryo jambo ndakurikira kuri iryo jambo kubera ko twebwe ibyo byose abakozi b'Imana cyangwa se abanyamwuka hari uburyo ugendana n'umuntu hari uburyo ubana n'umuntu ariko ukamumenya mu buryo bwo mu mwuka hari igihe kimwe yigeze kutuzamuraho intambara zikomeye cyane atujyana muri ribu ibintu birashyuha yifuza ahubwo utari wajya kure ngira ngo icyari cyaratumye mwisha mutagaruka kuri social media nuko yashakaga kubafungisha gufungisha umutware wawe bityo muri ihisha ntago twihishe kubera ko telefone yacu yari iriho ikindi kandi twa turi hano mu gihugu ikindi kandi kosa ryose wakora ribu nago yakubura kuko nta ngo wabazaniye ngo konfukasiyo zingahe bababura urumva icyo gihe Claude kubera umwambari akorera nane wamukoreshaga ibyo ngibyo kandi reka mvuge wenda iri jambo wenda rikomeye igihe nk'iki ngiki kugira ngo ibi bintu bijye hagaragara nuko haba haragiye hagaragara ibindi byinshi abantu nibabyiteho cyangwa se ngo babirebe ntabwo ari rimwe si kabiri ngiye no gukora ikiganiro njyewe ndamubwira nti kubwo guhangara urugo rurimo abanyamavuta babiri basizwe uriya hari ukuntu ushobora guhangara umuntu wenda akaba wenda buriya akenshi iyo ufite ukundi kuboko kwa kundi kumwe nta nubwo kujya gupfa kunanirwa kuko iyo kunaniwe ukundi kuhita kugushyigikira ariko gufata abantu babiri ukabahangara agatinyuka ubundi ngewe ubundi naravuze ngo muraze kiyeri niwo hafitemo amagambo akomeye haravuga ngo kuko bishe indahiro barahiye ngo iki gihe ntago bazarokoka uyu munsi rero kumwumva wenda ajyanye umuntu muri ribu cyase kumwumva hanuye ibinyoma ntabwo ari igitangaza kuko n'ubundi hari n'izindi ndahiro n'ubundi yarenzeho zirenze izo ngizo arangije hano haraza yiyambika n'isura ya gipasiteri kandi bitemerewe kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo umwesikopi nyakuri agomba kuba azi kuyobora urugo rwe nta rugo ayoboye nta n'urwo afite yararwigeze ariko yararwigeze ariko mukuru rwigera se nyine yararwigeze ntibamuhira ariko arongera ari kwitegura gukora urundi urundi ruhe iyo bagushisezeranye baravuga ngo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse nase urupfu rwaje uwo mugore yarapfuye cyangwa Kristo none haragarutse imeruka irabaye ariko nimureke abantu bo muri iyi minsi twebwe mu bantu b'igihe cyashize twanyweye amata atarimo amazi mumbabare njye nkoresha iryo jambo twanyweye amata umva turayagotomera amata y'umwuka wera amata byibushya kandi agatuma umuntu ashisha mu buryo bwo mu mwuka ibi bintu biriho muri iyi minsi birimo biraza kwanduza isura y'abakozi b'Imana nyakuri uribuka igihe Eliya hariho abahanuzi barimo barabahiga barimo barabica ngo yaricaye arangije ngo aribwira ati umenya ari ngenge inusigaye ariko Imana iramubwira ngo hoya haracyariho ibindi bihumbi bitarapfukamira Bayali muri ibyo bihumbi bitarapfukamira Bayali nimureke kubyanduza haracyariho abakozi b'Imana turahari nk'abakozi b'Imana
suko mu ngo hatabamo ibintu bikomeye samu utazanashaka wibwiye ngo ugiye mu ijuru oya ntabwo uzashaka ugiye mu ijuru mu rugo satana yanga urugo yanga umuryango ariko dukomera ku ndahiro twarahiye haleluya dukomera ku ndahiro ndikumva aka kantu nkavuze no nkumva ndafashijwe last takini mini rebo de treba ndikumva abanyamwuka barahanga ha bari kunega amatwi cyane bifuza kuba abanyamwuka nimurwanirire kugera ku byiza cyangwa se guhiga ibyiza kandi nimureke icyiza kinesha ikibi nimuneshashe ikiza ikibi kugira ngo satana atabatera koko izi nyigisho za hato na hato urambwiye ngo yayigeze urugo ngo ariko ntago yirwamuhire ngo ngo ari gushaka gukireya urundi afite ayahe mahitamo cyangwa se azi neza ko urundi rwo ruzakunda ubundi cyakunanije bwa mbere n'ubwa kabiri kirongera kikakunaniza mpura n'abantu benshi cyane bakoze divorce agashaka urugo rwa kabiri rukanga agashaka urugo rwa gatatu rukanga hari n'abajya kujyayo twababujije kambwira uti hagareraho ngaho cyakwirukankagaho n'uyu munsi kiracyari kukwirukankaho ahubwo senga ajya mu masengesho uri kubyumva uyu munsi rero ntago ndi bubyemeranyweho umwesikopi nyakuri agomba kubaze kuyobora urugo rwe ari umugabo w'umugore umwe uyu munsi rero wayitumbaza ngo eske ko hariho nono n'abafite abagabo benshi uyu munsi turi kubona abafite ngo abagabo bangahe ubundi rega Pasta Claude yavangiwe kera ajya kuza ajya kuza guhanura ngo ubukwe bwa gatatu kumu pasteur umwe ubundi riri anivangirwa Claude yahanuye ibintu byinshi ari byarabaye Claude yahanuye ako ni ibiki gutaha kwa Ndimbati ahanura gutaha kwa Prince Kid ahanura ubukwe bwa Papa Charlene reka njye nkubwire ibi bintu nushaka ubyumve ubundi ubwonko bwacu ntago bwabasha gusunika n'amazi y'umugezi ubwonko bwacu ariko bujya bubasha gukuraho ibuye rikavaho cyangwa umusozi ukavaho ubwonko bwacu iyo ushatse kuzana amarangamutima mu buhanuzi ugashaka kuzana amarangamutima mu murimo w'Imana akazi kaba kapfuye kuko iyi Imana mbabwira nta santime igira iyi Imana mbabwira ni yayindi igiza igatwara umwana umubyeyi amaze kumwibaruka iyi Imana mbabwira ni yayindi igiza igatwara umubyeyi umwana ari uruhinja kandi igashyiraho plani y'uburyo izamurera kandi agakura ndetse akazaba umukozi w'Imana ndetse akavuga Imana neza iyi Imana rero nta santime izi santime zanyu ni muzikure kuri kamera ni muzikure hano abenshi ariko babikora ngo kugira ngo bikururire abantu noneho uyu musoro ntibagishaka kwemerwa n'Imana ahubwo bari gushaka ahubwo no kwigwiza abantu reka nkubwire aha hantu ntabwo ngiye maza nje kwerekana isura yanjye ko ari nziza icyo ni icya mbere wari umukozi w'Imana ugeze kumva ngo nubwo ngo urugo ngo rwananiye ngo ngiye ngo nari umugore mwiza ngo ubuse ngo murabana ntari mwiza nushaka ube mwiza cyangwa ube mubi ariko ndagusabira ubwenge bwo kwiyubakira urugo kuko ijambo ry'Imana ribivuga neza rikavuga ngo umugore w'ubwenge yiyubakira urugo ngo ariko umugore w'ikigoryi ararusenya mama bitanga kubera iki igihe cyose wari uhari ariko wabona Claude yihanuriye ibintu bigaswata akaba ari kuvuga ati nanjye reka ngaruke noneho njye navuga aho suka umukina kumubyimba nk'umuntu wabirukanye twebwe twavuye kuri cano turavuga ngo ntabwo umuntu wiyoberanya cyangwa se umukozi wa satana ntabwo yazajya ava kuri kamera ngo nawe yicareho ikindi turangije turavuga ngo utarabanza kumwerekana wa mana we neza ngo uvangure ibintu kuko yadufashe w'ijambo birababaza kugira ngo umuntu uri ubundi ndagira ngo ubundi mbwira abantu ngo abantu nkabo ngabo ni umuntu uba ugomba kuza akajya ku gice akicara akiga akigishwa kera ahantu twarerewe nawe wabaye muri ADPR iyo wakoraga amahano urugo rukakunanira no muri katolike kandi ko bimeze ntago wajyaga mu nshingano uvuge ngo ndacyari umuririmbyi ngo ndacyari umuvugabutumwa ngo ndacyari iki hari uburyo wicaraga inyuma ugatega amatwi abandi bagize icyo bakurushije ndetse ukaba urimo uranasenga hariya ariko ibintu byose biri gupfira hehe biri gupfira kuri izi mikoro twebwe ntago radio ngewe mbwirizaho ntago yakwakira wakoze divorce reka ntabwo yakwakira udafite ubuhamya bwiza reka bahagutuma n'ibihamya bakagutuma n'abaguhamiriza uyu munsi rero umuntu biratangaza ko aza kivugira ibye
ndetse akanivuga ubwe mwarangiza mukamuha mukamuha support amaturo amaturo ubundi uyatanze hehe kugira ngo aze kuza kwemerwa se cyangwa kugira ngo aze kuza kukugira umumaro nuko aho yatanze ariho hemewe ariko uyu munsi uzasanga ikinyejana turimo turajyamo ibyago byinshi biri ku bantu cyangwa se bigiye no kuza ku bantu benshi ariko baturiye ahantu hatagomberwa guturirwa nani uturiye umuntu ako ubundi ari jambo nigeze gukoresha sam ndavuga ngo nigeze no kubyumva nigeze kumva ngo hari abakozi b'Imana ngo umwe ngo yafashe undi ngo agiye kumusambanyiriza umugore ako wenda uriya wenda simutindeho ko afite umugore ntako yakagombye kuba akora ibyo ngibyo kandi ni wamushize hanze nawe ni yakagombye kuba mushyira hanze kuko ni ikintu yakagombye kuba yamusanze akamubwira uti byagenze gutya na gutya ariko noneho nange reka nkuhugure ariko birangirira hangaha ariko noneho umuntu ni gute watandukana n'umugore cyangwa atandukana n'umugabo ukamara imyaka 10 ukamara 20 wawe ubikemurira hehe umurimo w'Imana waje mu gitutsi rero ntabwo umuntu se yifata ariko se kwifata reka nkubwire ushobora gukora icyaha ukagenda ukatira mugenzi wawe nibyo koko impamvu iri shingano ryaje ng'umwesikopi nyakuri agomba kuba zikuyobora urugo rwe reka nkubwire buriya umusonga wa ninjoro uryamye ubu uri umugabo ubu uri umugore uwo musonga urakomeye cyane noneho igitangaza kuri icyo waramenyanye n'umugore mwarabanye cyane umugabo mwarabanye ibyo bintu ni ibintu bihabanye cyane warigeze kubana n'uwo umugore cyane ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka ikizakugetse niba utari muzima ikizakubwira ko umwana wawe ari muzima nuko bigera ninjoro ukajya kubona hari ukuntu byagenze eyo karebya agahungu ka uravuga uti wow nabyaye akagabo kazahacana umucyo none se cyo gihe none aho uri umweskopi sibyo uri umupasteri uri umuntu barimo barashakira mu kitegererezo reka namwe rega nimwebwe rega mwabahaye uruvugiro kandi batarufite ahubwo numva ahubwo mwakagombye kuba ariko bigwirije wabafana benshi ariko nibagere inshuti kuko inshuti kugira inama inshuti kugira inama inshuti iraguhugura ariko umufana ahora kujya inyuma gusa abonye uburyo wambaye abonye uburyo noneho cyane cyane ko tuzi no tuzi kwirimbisha Yesu yageze mu bafarisayo yarangije arababwira ngo inyuma mumeze nk'ibituro bisize ariko imbere muri minuko nuko ubera iki hari uburyo umuntu azaho yambaye yikweze cyangwa se yigize ukavuga uti yavuga ngo njyewe ndi apotre njye ngo ndi pasiteri njyewe ndi iki ngiki njye ndi bishop noneho bari no kuyongeraho amaranka cyane wamureba no mu ishusho ariko reka nkubwire ntabwo ari uko nguko ntabwo ari uko ntabwo muri iki kibuga si uko bikora ahubwo umutima wawe jambo ry'Imana niryo ribivuga neza ngo mbana nabi imitima imenetse abo ngabo niba Imana ibana nabo uyu munsi rero impamvu rero birimo rero biranabatangaza ntabwo byaba igitangaza kubavuze biriya akabihamiriza akavuga ngo nzajya gucuruza ngo akabari cyangwa ngo amaroji ntabwo ari igitangaza kuba yajya gucuruza akabari cyangwa amaroji ushingiye kuki nshingiye kuki njyewe ubwanjye ndi mu bantu koteo yarimbye ati nshingiye ku byo nabonye nanjye nshingiye nanjye ku byo nzi no ku byo nabonye urugero reka nkubwire ubundi urihamiriza cyane ukihamiriza ariko aje warangiza ukibura kandi reka nkubwire nimureke Imana iduhamiriza kugira ngo abantu baduhamirize uyu munsi yomba narihamirije ahantu maze umwaka unarenga niyicariye uyu munsi nari kuza imeze gute se yewe meze nabi cyane n'umuntu mbonye akavuga uti koko ariko reka nkubwire hari ibintu bijya bidukomeza no mu gihe cy'amakuba hari ibintu bijya bidukomeza no mu gihe cy'amage uri kubyo hari ibintu bijya biza bikatwambika icyubahiro muri cyagiye na n'umuntu n'umwe uhari Imana ikaguhamiriza ikavuga ngo mwana wanjye warankoreye waramvugiye uyu munsi ndabyibuka ubundi havangirwa n'umuntu wigeze nibona no kuba umuntu muzima ushatse kuvuga ko aya ni mukaza aya ni none ariko nani uko yavangiwe ahubwo reka nkubwire ibi bintu bigeze abo muhanuzi yes ibyo yahanuye bikaba ariko reka nkubaze ariko se ibintu yahanuye bikaba abantu Imana yahaye PS ariko se PS ubundi reka ubundi ngaruke kuri iryo jambo ubundi imodoka yose isaba PS ni imodoka ishaje
habantu muri kwakira ibiki ubundi reka mbabaze muri kwakira ibiki bya bigambo ni ibiki ngo PS ngo madanga imana iguhaye PS mu izina rya Yesu kwacina na Yesu PS uyihabwa uko wapfuye ukabona PS iza gusimbura icyuma cyapfuye uri umusore ukeneye urubavu oya none wakoresheje urubavu ko bibiri ariko yakoresheje izo PS ni ibiki imodoka nshasha ntisaba PS ushaka kuyigendamo ni imyaka 5 itarapfa ngusabe igusabe PS turabyemeranya utunze imodoka nange ntunze imodoka none we kwa abantu PS ku pastor Claude ibyo ni ibigambo nyine satana aba yabahaye nyine kugira ngo baza nyine bibahitingishe erega iki kibuga ngerega ndababwiye ngo ntago twakishemo kugira ngo tunezeze abantu ngo twishakira amagambo ubu hari benshi cyane barara bicaye bari guhiga imvugo z'abanyabwenge imvugo bayita imbwirwa ruhame z'abanyabwenge bagiye bakorera wakoreye muri Amerika wakoreye muri Suwede Dr. Runaka akagenda katamu tugambo akaba ari twaza gukoresha ngango kugira ngo bamwemere reka nkubwire ni abantu bakwemera ni abantu bakwirukankaho ni abantu bakuzuraho aha ntago twaje kubona gushaka abafana ahubwo anga twaje kuvuga ijambo ry'Imana kandi ryubaka imitima ndetse tukanahagurutsa nibyari bipfuye bikongera bikabaho hari abantu bapfuye mu buryo bwo mu mwuka ahubwo bari gukomeza ahubwo noneho abantu noneho bari kuzana kuri iyi kamera noneho bakabicira nimwe na rezima hari utuntu nshaka kuza tubiri kurodeza b'inshuti ya famiye yanyu yes yabaye inshuti ya famiye yacu ariko ntago ageze mu muryango wacu ntago byagenze neza nibyo nyine nkubwira ubundi uko impamvu mbikubwiye muzi nyine hari ikigano cyane ngeze mukoresha mbwira ko hari uburyo ngo yaba yigeze yunga famiye yanyu nk'inshuti ariko reka nkwereke ubundi umuntu wese duteza amatwi uyu munsi umuntu wese duteza amatwi uyu munsi hari ijambo akeneye ku buzima bwiwe hari n'inshuti akeneye ku buzima bwiwe inshuti kandi y'umugisha kandi y'umumaro kuri we Maria na Elizabeth bamaze guhura ngo umwe aruhukira ku wundi haleluya umwe araruhuka ngo n'abana babo bahuye baramenyana inda ziramenyana bivuze ngo hari umuntu uzahura nawe Samu azari wo kugushyira muri gereza ako mu izina rya Yesu hari umuntu uzahura nawe azari wo none kugutegesha indege ukagenda abo bantu rero umwiza n'umubi dukwiriye kubirinda gute mu gihe turi mu masengesho urugo rwawe uko bizagenda kose niwemera abantu bakarwinjirira hari abantu bazazamo kandi badakenewe cyangwa se sibo bari bakenewe muri icyo gihe uwo korodo uvuga yaraje abishuti na papa bitangaza ariko papa bitangaza navuga ngo nawe yarebeye inyuma ari nayo mpamvu uyu munsi sinyirebera umuntu inyuma yarebeye inyuma yasashimwe amahoro ibiki ariko umuntu agenda mwiyegereza ariko bitewe n'iki byari bitewe n'ibiganiro papa bitangaza yakoraga na mama bitangaza byo turi kurwanya aba pasteri bakora divorce Pastor Claude azari muri misiyo yaba divorce yaba pasteri baba divorce aza muri misiyo yanishuwe ibi bintu byiyishurwa hano kuri cano ni ibintu bimaze kumenyererwa numva nk'umuntu yitegurira yari yishuwe nane naba pasteri baba divorce se yes baba divorce baramubwira ati bari abantu ko barimo badusenya yego barimo baradusenya bari kudukuraho abantu uri kubyumva kandi abantu bacu abafana bacu abantu baturiho abantu barimo hirya no hino batwoherereza amaturo bari kwangiza ituro bari gutuma ituro ritaza noneho barangije njyewe ntibari kunyuraho uko buriya kenshi Samu buriya njyewe nyankunda no kubwira abadamu ngo umudamu wese nabe mu masengesho iyo ukunda kuba mu masengesho satani ntago agutinyuka njye nkunda kuba mu masengesho ibihe birebire
nubwo wenda tutajyana kamera kuko kamera sinayemera ngewe mu giye cy'amasengesho suko tuturira imisozi mukanya uze kuza kumbwira wenda nze kuza kukwereka inusa njya nkunda kubibona hari yes arije arundi ndabakurikirana yes ama starters ari uburyo nshaka kuba twajyanye na timu runaka twagize utugo yakubona rafoto ye kujya kubona bishizeho uti mwari muri mu bihe byiza tuzamuka imisozi samu tujya mu mazi tujya hehe hehe ariko singomwa ngo nzane kamera ntabwo nje kwereka abantu ko ngiye senga isi isi irabizi ko ndi umushumba isi irabizi ko ndi pastor ko ndi umuhanuzi ariko ntabwo ikeneye kumenya ngo uyu munsi nagiye gusenga ngo kugira ubundi wa mwuka ni wa satani wo kugira ngo abantu bihangire gukiranuka bene se cyo barindwi ngo bihangiraga kuvuga Yesu uwo Paulo yavugaga ariko bamuvugaga batamuzi aba bantu bavuga Yesu batazi nge nabihagararaho n'amaguru abiri kuko akenshi muzasanga ibintu leta yamagana ariko nuza ivuga butumwa mwivuga butumwa bakabisasira bakabyemerera kubera iki hahantu uzabona urugo rwa ministiri rurimo ruri mu mazi abira nibarangiza ngo akomeze ayobore never na ni yabamuvugaho iki niyo yaba bamuvuzaho ngo yasinze ejo nkundi urabizi hari abo bacishijeho abadepute uti yasinze barangije mu gitondo nyakubaho abyuka afata n'icyemezo arabirukana natwe rera hangaha ni mureke kuvuga ngo ngwashe kuvuga abanashe kugira ute ntabwo tuzasasira ikinyoma cyangwa se ngo dusasire satani ngo akunda akomeze atumareho abantu kuko aba bantu benshi ngenzi ngo nyinshi cyane zimaze gusenyuka kubera abano bantu abantu kuvuga ni bande aba divorce aba pasteli umukristo yakora divorce kuko umukristo mundaho navuga ngo yabo binjira binjira ingo zisanzwe zihari oh none se ubundi agize aguciye urwaho wifitiye umugabo mwiza ukwihera keyo akagucurwaho ubuse naba pasteli tuzi ugenda agashaka bwa kabiri bwa gatatu kandi ukajya kumva ngo yamwatsa undi mugore akasiga umugore n'abana akajya kuri uwo nguwo nimugende nimuzamukana ubita kimisagara mugende mushaka y'ubwo buhamya muzabusanga nabwo rege ibi binerega tuvuga mwebwe weho wenda wibere wenda Australia nta nuguri na hano nturana hagera wenda ariko twebwe tubibamo twebwe turabizi aba bantu bagiye badutega imitego myinshi kugira ngo natwe tuyigwemo naniho naringereye mvuga ngo nabwo yari yaje ku buzima bwacu ari nk'inshuti ahubwo ari yaje nk'umutego kubera amagambo twakoreshaga uburyo Imana yari duhagurukijemo itubwira uti nimugende mukubitiri ikinyoma habona muvuge ko atari uko nkoresha abantu ngewe ntabwo ari uko ngiye mvugisha abantu abantu nashyizeho ngo hahirwe wihanganira kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo haleluya numara kwemerwa mu kazi urimo numara kwemerwa mu rugo rwawe numara kwemerwa hari igipimo ubundi ntabwo umuntu ajya abasha iyi icyuma iyo ushaka kugera ku cyuma buriya iyo umuntu yihanganye ajya akunda kugera ku ntsinzi none se ko mbona muri kunanirwa mwabadamu mwe mwabagabo mwe ko mbona muri kunanirwa ejo haza ube iri joro muzarita iri joro ko ari muri mama wa menshi ijambo ry'Imana riravuga ngo inzira ijya mu ijuru ngo irafunganye ariko ijya kuzimunga irarangaye cyane uyu munsi kuri kunanirwa uri kunanirwa urwo rugo urabona iriri ya juru zaritaha ko iriri ya juru rigombera navuga ngo rigombera kwigomwa no kwiyanga kuko ngo umuntu ukikunda ntago iriraju yapfa kurijyamo ugomba kubanza ukigomwa kandi ukiyanga kuko akenshi abantu bari kugendera ku marangamutima samu abantu benshi bari gukora ku marangamutima abagore benshi bari gukora ku marangamutima abagabo benshi bari gukora ku marangamutima niyo mpamvu ibintu byinshi biri gusenyuka njyewe ndashaka urukundo ako reka mbabwire iyo Imana yagukunze igushyiraho n'igikundira abantu bakagukunda reka nkubwire umugabo ashobora kukwanga ariko wapfukama wasenga yazajya kureba akabonura zahabu haleluya ntago zahabu bajya bayijugunya mu byondo ngo ize yatakaje ubuzahabu bwayo ahubwo iguma ari zahabu reka nkubwire umugore wawe ashobora kukwitimbwa ariko uyu munsi Imana wakwinjira mu masengesho wakizwa neza wahakontorora impande zawe n'impande n'inyuma n'imbere warangiza ukerekera ivure ukamera nka Hezekiya wari umaze kubwirwa yuko agiye gupfa ariko ngo yerekera ivure
Hallelujah. Turi gushaka ko abantu biberekerivure muri ibi bihe. Ntabwo ibintu byo kunanirwa bihari. Njyewe sinzananirwa, reka nkubwire. Njye sinshaka kuzananirwa nubwo aya magambo tuyavuga akagaruka kongera kaza agasa nk'aturwanyije, ariko nzakomeza mbivuga kuko ubwoko bw'Imana burananiwe. Ako mama bitanga, wenda reka nkubaze w'iki kintu. Ati twari twaranze kongera kugaruka mu bitangaza makuru Imana itariya twereke ikimenyetso cyuko korode bitewe n'uburyo yoberanya atari umukozi w'Imana imugaragaze. Bivuze ngo amasengesho yose mwari mumaze iminsi mukora muzamuka mu butayi, mwari muri kumuzirika cyangwa mumusengera, mugani wa mutabaza ati yo nsenge umuntu cy'umweru kimwe ntabigenze neza, igikurikiyeho mpita ntangira noneho kumuvuma kandi bigakunda. Hari ibintu ubona byararenze ihaniro, hari n'ibintu ubona byararenze urugero. Ari ijambo nakoresheje ndavuga ngo ntabwo yaje ku buzima bwacu nk'inshuti, ahubwo yaje nk'umuntu watumwe kugira ngo wenda tugamburuze mu nshingano cyangwa se muri gahunda twari dufite. Ariko ndashimira Imana ko buriya umuntu usenga ntabwo ajya abasha gutsindwa, kuko uwo dusenga n'uwo twambaza n'uwo duhamagara afite imbaraga, afite ububasha n'ubushobozi kandi arashoboye. Amaze kugera ku buzima bwacu yaje aje kubwangiza ataje kubuteza imbere. Yaje asanga urugo ari sheri shushu rutangira gushaka gusenyuka. Ari umuntu wakira mu muryango wawe akaza ataje kukubakira aho gaje kugusenyera. Urumva? Umugabo uko yarasanzwe ameze bimeze neza, ubundi niyo mpamvu nkunda kubwira abantu ngo mbwire uwo mugendana nkubwire uwo uri we. Uzacika intege igihe cyose ari uko ari umuntu mugendana w'umunyantege nke. Ariko igihe cyose ugendana n'abanyembaraga, igihe cyose ugendana n'umuntu ufite ijambo ry'Imana, igihe cyose Yesu igengwa yari ageze ku musozi amaze iminsi 40 ngo Satani aza kumugerageza. Ibaze umuntu wahangaye umuntu w'iminsi 40 ari mu masengesho y'iminsi 40, none waho ntuzi no kwiyiriza n'umunsi umwe. Ese ubwo Satani urumva kugenza ati yakugize akarima ke yarakuri wase, yinjiye muri ofisi yawe, yinjira ku mugore, yinjira ku bana, yinjira ku muryango, yarabari base. Niyo mpamvu ejo bundi nagiye mu muryango umwe ngiye kubasengera, ni abantu bafite ubuzima bufatika, ariko Satani yaraje arinjira ahereye inyuma mu rugo, yinjirira mu bana. Abana afite abana batatu bagenda bikubita hasi bose kandi baravutse ari bazima, batatu bose mu bana be, kandi afite amafaranga biga mu bigo bikomeye cyane, ariko bahura bamuhamagara ati imodoka ngwino, umushoferi ari hehe, ageze he, umwana yikubise hasi, kandi yikubise hasi amara cyumweru cyose ari muri koma, abana batatu. Uri kubyumva? Niyo mpamvu rero mbabwira rero ngo umuntu usenga ntabwo ibitero bishobora kuza, nibiri kuza umenye ngo wenda ongera amasengesho, wongere kandi no gukizwa imbere y'Imana. Njya nkunda kubwira abantu ngo niyo wasenga ariko utareka ingeso mbi, igihe cyose uzakomeza uri icyapa, abandi batabarwa, abandi bagirirwe neza, ariko wowe ugumaho ngaho. Icyo gihe amaze kuhagera navuga ngo imanda yanjye wenda ntiyari kuyishobora, kuko navuga ngo yari ishikamishijwe n'amasengesho, kuko nkunda kuba cyane mu bihe byo gusenga. Kandi ngiye bijya no kuza ngiye narabibonye ndabimubwira, nabwira nti uyu mugabo ubimenye neza ko hari uburyo mubonye mu buryo bwo mu mwuka. Ndumva hari n'ikiganiro duherukiraho gukora kera, narabisobanuye ibintu bitaranaba, ndabisobanura ndavuga ngo uretse ko haje ibi bimenyetso byo kuba wajyana abantu muri ribu, ariko ubundi ibi bintu njye ubundi nari narabibonye kuva na kera. Yatigitanye nawe akanya gatoya cyangwa ibihe bitoya we na profete Joweli, ariko uko bagendana ari nako burya ngo ijambo ry'Imana ravuga ngo uwo namenye ndamukomeza ntabwo azigera ava mu biganza byanjye. Keretse y'Imana ari wowe wayifashe, burya ushaka guhura n'ibintu bikomeye ukayirekura, ariko iyi Imana yakumenye ntabwo igikurekura. Kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo umukiranutsi wanjye niyo yagwa ntabwo azarambarara. Muri ibyo bihe njye ngomeza nsenga, nahuye n'urugamba rukomeye cyane, Sam, rukomeye cyane cyane. Ushaka gusenga wenda umuntu wenda yaje afite indi shusho, ariko naho umuntu ufite ishusho nk'iyo kwera, noneho hari umuntu wiyita ngo ni pasiteri, ni ikintu kiba gikomeye cyane. Uyu munsi bakaba baraha, ndarasenze mfata ibihe ndasenga, ndakubita ndavuga ngo uyu nakurusha imbaraga.
niba waragiye ugasanga Sawuli ukamuhindura ukagira ute kuki ibi ngibi byakwanga ndasenga nari mfite impamvu zo gusenga ngira amahirwe yo kabyara yo yambwiye ngo ndakubakiye mwana wanjye kandi nkubakira urugo rw'umugisha umugabo arongera ahita ubwe abibona no mu mayerekwa aratangira arabihishurirwa mu kubihishurirwa nibwo agiye agabanya connection agabanya connection agabanya connection uri kubyumva ariko reka nkubwire iyo uri mu yuja muri ibi bintu byivuga butumwa udafashe igihe cyane cyo gusenga amavuta guvaho cyangwa saka gushiraho ariko kusenga ni kamavuta imana igende yongera imana igende yasuka ntabwo ajya gabanyuka hahandi akugabanyutse imana irongera ikagusukira kana handi hani gusukirira uretse mu kugenda kwiherera nayo ugasenga ukongera ugasubira mu bihe umuririmbyi ne yabavuze ngo nubona amaze kwibagirwa mana uzanyibutse abakristo muri iyi minsi turi kubwira abantu batigeze banakizwa turi kubwira abantu bacijwe bakabivamo turi kubwira abantu dakomeye naho bakomeye bibi bintu nago byabahangayikije ibi bintu nanu ngo byabajegeza kuko mbere y'uko ibi bintu binabo bababibonye ariko aba bantu turi kubwira n'abantu bakijijwe ejo bundi n'abantu bakirijwe ahantu hadafatika n'abantu bakirijwe kuba n'abantu bakirijwe ku bantu nk'abo ngabo n'ubundi baze kuyoborwa n'umushumba afite umugore wa gatatu cyangwa wa kane nawe tekereza nawe ese aho ngaho ubumeze nk'aho ibitekerezo byawe byafashwe miri ubundi jambo ry'Imana riravuga ngo iyo turimo turasenga no gukizwa ngo tujye dufata ibitekerezo bya Satani tukabifatamire ariko icyo gihe ni igihe turimo turasenga noneho rero icyo gihe iyo wicaye ahantu nk'aho ngaho nawe baba baratwaye ibitekerezo byawe barabifashemire niho hahandi uri gusanga aho kujya ngo divorce zigabanyuke ahubwo ziri kwiyongera uyu munsi ndakira aba divorce ndabakira n'inshuti zanjye benshi abakristo bananiwe baraza akarira kambira uti bikundira he basi wowe umaze 17 mu rugo weho bigenda ute ko ngewe yaje yasinze kabiri gatatu yaje yaje yinyariye yaje ari marasakuza anteza abantu nkahita mfata icyemezo nkakora divorce wowe bikundira he wowe bishobokira he nkambwa ni nta kindi gikuraho mu diamond nk'icyo nk'uwo nguwo uretse gusenga no kwiyiriza ubusa kandi wirinda icyaha n'igisa nacyo icyo gihe rero navuga ngo aje mu muryango wacu nafashe ibihe byo gusenga ndasenga ariko hari ijambo rikomeye navuze ndimo ndavuga ngo niba ari umukozi w'Imana koko akaba ari umukozi w'Imana nyakuri nago yakagombye kuba ateye intambwe akajya muri ribu ariko umunyarwanda aravuze ngo gira neza wigendere inezo uzayisanga imbere kandi ngo gira nabi wigendere nayo uzayisanga imbere kandi ijambo ry'Imana niryo buriya nkunda gukoresha kenshi mu buzima bwanjye riravuga ngo ngo umuzi w'umukiranutsi ntuzarandurwa umuntu ntakomezwa no gukora ibibi umuzi w'umukiranutsi ntuzarandurwa umuntu yakora ibibi none se samu umuntu araza kuri cano akaba yuririye runaka akaba arakubise hasi akaba aramututse akaba aragiye kwa runaka akaba arakubise mu minsi yashize yafashe Serene reba Serene umuntu w'umudamu wubashwe muri iki gihugu natwe ubwacu twese turamwubaha ni umudamu urasa n'icyo ngicyo ni umwesikopi wamenye kurinda urugo rwe basi mwubahire bari abasore ari kurera muri ra rugo afite abasore bamusumba afite abasore banini babyibushye ibisore byiza afite umugabo hariya yamenye gutraininga akayobora neza akamushyira ku murongo bakuzuzanya ntabwira uti uyu munsi ndakora iki n'undi uti ndakora iki n'undi uti ndiyo bigakunda ugatinyuka ukaza hano kuri kamera weho byarakunaniye ukamufataho ijambo ubundi ntibishoboka uretse ko Serene we burya ngo uko inyende ngo igenda yurira ni ko igenda ngo igaragaza ubwambure bwayo kandi buriya uko byagenda kose ubuzima uzabamo udashigikira abantu nyankunda kubwira abantu ngo bakunda kuba muri dimasiyo ifasha abantu kunde kuba muri dimasiyo ishigikira abantu nawe uzashigikirwa kuko uzashigikirwa nibyo uzaba warasize weho nawe baze nawe babigushigikirisha ubu nta buhanuzi Claude yaba yaraguhanuriye ngo busohore nge warabizi ko nanubwo nge nyimara ngiye kumenyana nawe akenshi numvisha avuga biriya bya PS ndanje navuga ni oya ahubwo wakagombye kuba igishubaziko nge ntago ngiye twabyemeranyijweho kimwe na niyo mpamvu ngiye ntitujya tujya imbizi kubera ko ntabwo nemera umuntu wakora divorce noneho byongeye no ngo ni pasteri kuri yari yimereye nareke kuzanamo ibya PS
kuri yari yimereye ariko uyu munsi urasanga ngo uwo muri Canada uyu munsi twirirwa twakira ibibazo byinshi nde muri Canada nanjye ndi PS nanjye yarunaka uwo muri Australia nanjye ndi PS yarunaka ahubwo Canada ahubwo bajye bahura bamenyane hariyo nk'icumi Australia bajye bahura nabo bamenyane kuko nabagore b'umugabo umwe ari naho ibi byaha bigenda binazira ubundi abakozi b'Imana ubundi twajwemo ari naho bigenda byangira ubundi ushobora gute kumbwira ngo uri profeti ngo uri umuhanuzi uri pasteri uririrwa uyu nguyu umushizeho n'uyu nguyu umushizeho n'uyu nguyu umushizeho n'ahandi usanga barimo barasa babasiga umwanda yamfashe ku ngufu yaransambanyije yagize gutya ndu umupfakazi ibintu bamaze iminsi banamuvugaho byinshi ariko umwanya ngewe umugabo wanje twabanye afite imyaka 22 yari umuhanuzi ariko arangije muri we avuga kuti kugira ngo ubu butumwa nkora kugira ngo butazagira inkomye na Paulo nawe niko yavuze ngo murinde ubutumwa bwanyu muvuga ngo kugira ngo atazagira ikintu na kimwe kikaza kikabubera inkomye arangije afata icyemezo arongora kiri muto yarongoye nta kofi arongora nta mafaranga ariko ni gute ushobora kubaho ukavuga ngo njyewe uwo tubana ntago bizakunda kandi nzifite ukuntu nzaza nkabigorora sigaye mbibona kubana hangaha akaza kuri kamera ngo aje kubigorora ngo ngenge urugo ngo nurwange yes nibyawe gushaka kenshi nibyawe nandi umuntu kubujije nushaka uzashake n'igihumbi ariko noneho iryo zina rikuriho uri gutukisha izina ry'Imana subira hariya ku gice abadive niba nikundira buriya ahita kubatiza abakatolika padiri wahita kubwira ngo nukugarukira Imana nukuvuga ngo ubabara yitaye uhita ugarukira Imana niyo waba arishingiye n'umugabo wawe iyo mwongeye mukagaruka mu itore muri katolike mu kiliziya ngo nukugarukira Imana ugarukore ni twebwe twabitagatifuje ugarukore uyu munsi ariko namwe muri nibyavize iyo veni veni kombye nago mbere ibi bintu byari bihari reka mbabwire nakoreye muri generation y'abagitwaza dukorera muri generation y'abarugamba abo bose baracyari kumwe n'abagore babo n'abagabo babo dukorera muri generation ya Baminyone urumva hari giye Minyone byigeze kugira birabira trading abigenda ute ari ku mudamu w'Imana harahagarara harasenga uyu munsi wa none aracyakomeye umurimo hano kagugu n'umudamu ukomeye kandi ufite imbaraga uri kubyumva nabwo erega mbabwire izi ngo zacu ntago zibanye nk'abamarayika ahubwo hari indahiro twarahiye kandi hari na Kristo dufite mu mitima yacu tutashaka guhemukira uri kubyoma kandi ndo dushaka ku izina ry'Imana rizaho igitutse uyu munsi urajya kumva ngo runaka ngo bamufashe ngo n'amakamera ngo bamufashe ngo asambanira ngo za online ibi bintu byo gusambana za online ibi nigeze kubihishurirwa kera ndi kuri TV imwe yo kwa gapizo ndabivuga icyo gihe sinzabyibagirwa na mama Safi cyo giye twahuriyeyo uzabaze mama Safi urikina muri filime ndabivuga mu kiganiro ni nabyo twasorejeho baravuga kuti tuzongera dupanga ikiganiro kibivuga ibyo bintu byari bitarazwa ibyo byari bitarazanwa hano kuri social media mvuga ngo hari abantu benshi ubusambanye satani yahinduye systeme ko agiye kubukorera none online umuntu akazajya asambana nundi online kandi reka nkubwire ikintu kiri kubitera navuga ngo namwe murimo namwe mubifitemo uruhare ako mbabarira cyari yo twabonaga umukozi w'Imana twifuzaga gusenga nkawe twifuza guhanura nkawe tukifuza gukizwa nkawe none wehe uramurebye wehe uramubonye niyo mpamvu ngiye nabihimye iyo ngiye akenshi mba ndi kumwe n'umugabo wanjye kandi niyo tutari kumwe iyi meta si ishobora kumvaho ikindi cya gatatu njewe nubitiri ikinyoma habona nkavuga ngo divorce kugira ngo nubutaha niba warananiwe mu rugo rwawe uri muri Canada ejo mudutazaza kunzana aho ubugoryi bwinshi ngo nanje none byageze no mu bapasteri noneho ngo umugabo wanjye ari iburayi ariko mwaretse kuza gusebya umurimo w'Imana mwaretse kuza gusebya abakozi b'Imana uba abaprofete bose ubu bagiye ho igitutsi ngo bahanuye ngo ibintu ntibyasohora bahanuye ibintu byinshi cyane ntibyasohora ubwo ntimwabimenya ahubwo uyu munsi nibwo Imana ibishyize ku karubanda ko ba bantu mwizeragamo batari bo reka dusoreze kuri iki kintu wenda cy'ubuhanuzi bwa Pastor Claude ari nabwo bwabaye imbarutso y'ibintu byinshi biri kuvugwa muri ino minsi ku bahanuzi ubuhanuzi bwe ngiye ikiganiro jo namukoresheje yavuze ko Imana yamubeshye ko yambwiye icya kabiri ubwo ugiye gusoreza umbwire
ese Claude uramugiriye nama ngiyawe inama namugiriye na kera kose nuko yabigize nuko wenda yabigize birebire icyo giye yirirwaga kuri cano ngo nje guhirika mama bitangaza na papa bitangaza akaza katuvuga mu mazina gutyo akaza akajya kuri cano imwe agahinduranya kuyinda akahinduranya kuyinda cyako nashimira imana hano ku rugendo onurayini ntago ugeze umwakira ariko cano nyinshi cyane zaramwakiriye icyo gihe ariko Sam uzi bintu twahuye nabyo usuko korode twamuhungiye no hanze y'igihugu mubana n'abantu mwebwe mutazi kandi mukina n'ibintu mwebwe mutazi kubera iki ashaka kubafungisha nuba n'umuntu atagifite Yesu mu mutima wa adagifite n'icyo avuga kuri Yesu ukabona afite ibintu byinshi cyane byo kuvuga ku bandi ujye ushyiraho point d'interrogation ukabona umuntu w'umugabo afashe ikote arishyizemo n'ishati ukabona asokoje ubwanwa ukabona aje gufata mikoraje kuvuga ngo yewe ngo riya ngo Pastor Serene ngo n'umugabo we ngo ntago yambara neza yo ari umuntu w'umugabo icyo kintu uzagishyireho akabazo nubona umuntu agatinyuka akaza akongera akambuka hari akongera akambuka hari uzabishyireho ikibazo mubana n'abantu mutazi twebwe twahuye n'urugamba rukomeye rukomeye cyane muri ibyo bihe ariko ndashimira Imana mwebwe wenda mwabyumviye ukantu buretse mwahunze Claude ye twaramuhunze kubera iki Claude yaratumereye nabi Claude yageze aho acumbuka iwaza azi wacu Claude akazajya yirirwa iwacu kunzu se munzi wa kurugi iwacu ku gipangi cyacu ashaka iki Claude yageze ahaza no kudukina ku mubyimba akazajya avuga cyo giye yaraje asanga ntago duhari arangije abuza n'abana babuza n'abana gusohoka mu gipango bande abana bacu batoya bajya ku ishuri arababwira ngo barababwira ngo ngo nimubanze ngo mugire ngo nimubanze ngo muvuge ngo ahantu iwanyu bari urwo rwego rwagezweho kandi ari umupasiteri niyo mpamvu mbabwira ngo mwebwe mubimenye ubu ngo yaravangiwe nyine yashakaga iki muri make yashakaga iki yashakaga amafaranga byavuye kuki byari bivuye kuri cya kigaragaje ngo mwamugaragaje ari kunywa inzoga nasabwa ari wamugaragaje anywa inzoga ahubwo ko ari wowe uri muragenda ahubwo nitamaza ejo bundi ari ikiganiro namubonye yanakoze barimo bara mu makomantari barimo baravuza indirungo ko wasinze uretse ko ari wowe barimo baritera amabuye ariko ntanywa inzoga pasteur reka nkubwire reka nkubwire ntabwo nkubwiye ngo anywa inzoga uri kubyumva kuko simfite no kuza kubivugira ahangaha ariko buri imana niyo ubituze twenyine sibyo ntago ntago yamuvu ntago twiyeze tumuvuga ko yanywe inzoga ahubwo profeta we yikoreye ikiganiro avuga uti ejo je bundi hato yatazagira n'umukristo ujya muri ibi bintu akagira nk'Imana irabyemera ko ngewe naciye muri ibi bintu hakazaho imbaraga z'umwuka wera zo kongera kungarura mu nzira ntaratana urundo ngo ngende reka nkore iki kintu cyo kugira ngo ni ukuvuga ngo n'abantu bose bazakibona nibura hari n'abandi bantu cyagarura iki kiganiro yishyiraho ikiganiro aravuga ati rwose n'abapasiteri ushaka kuba waranyweye inzoga ariko birashoboka ko ushaka kugaruka mu nzira ibintu nk'ibyo ngibyo uri kubyumva ari kwihana ku giti cye kandi si ubwo bwari yihannye ahubwo yarihannye kera ahubwo ni ikiganiro ahubwo yari yikoreye umva Pasiteri Claude ahita avuze induru uti njye banshyiriyeho iki foto yanjye mwari mwayisizeho yarariho we we wundi yaragiye aterura ikiganiro ahantu cyakorewe ahantu we ya foto araza natwe tuyishyira ku kiganiro cyacu bihita biba birebire ariko si byo byari bitumye biba birebire nese ubusamu undamutse nje nkavuga ngo Sam ni umusambanyi udasambana byagutwara iki Sam ahubwo se wanamvugaho wavuga ku bintu uzi ubusa ngewe reka nkwereke ibintu byavuzwa hano kuri YouTube ni byinshi cyane harimo ibyo bagiye baza bakatuvuga bakagira ute wari wambona mu buzima bwawe nicara hano kuri kamera nkaza kwisobanura nese ndisobanura iki oya iyi myuka mugira ngo ngiye ngo ndaza kukubita hasi nguri ya mugore ngo ndaza ngo ejo nabona iki kiganiro azahita aza gukora ikindi yirukanka ariko ngenda mugira inama yo kuba yanaceceka akinjira mu masengesho hari impamvu yahanuye biriya bintu nibisohore haba harimo ishuri rikomeye kandi akenshi ibintu bibaye bigomba kudusigira isomo kandi bikatubera n'ishuri
buriya rero nibita musigira isomo mu bintu nakoze biriya ubutaho ngo hazaba nibindi ntabwo akagombye kuba kiza gusubizanya n'abana hangaha ngo bari kumuvuga cyangwa bari kumutuka ahubwo yakagombye kwicara hari akagenda akerekera ivura gasenga agasenga impamvu wenda urambaje ngo mwagiye hanze gute ari giye ubona urugamba rukomeye kandi ukabona mwene so kubera iyo foto mwakoresheje yashatse kubafungisha eh yashatse kudufungisha abasaba amafaranga se oh atari na make kandi menshi cyane menshi cyane rwose menshi cyane menshi cyane kugira ngo ababarire kugira ngo atubabarire ariko nta nikosa twari twamukoreye twebwe nandwa twebwe twemeraga ikosa kuko amafoto yiwe arandagaye ahantu hose ayanjye arandagaye ahantu hose yari yagiye kubure uko baregahe muri rimwe ahantu hose ntibadushyira ha amafoto nta mukozi w'Imana ubundi ukwiriye guhangana n'undi uretse ko ngira umugisha wenda kwa bitanga uretse gato ako kantu reka banze nkumve neza yabatse amafaranga murayamwe mubwo ndi kugera numva ikintu mwagiye nyine rero muvuga ati umuntu araturembeje none kuki mwagiye kandi ntakosa mwari murimo reka nkubwire Pasteur Claude yarafite izindi imbaraga zimwe ari gukoresha cyo gihe papa bitangaza ari biganiro yaramaze iminsi ari gukora avuga kuri bari abantu bo hanze noneho ubwo nyuma ya ubwo byaje guhagurukamo twebwe tubona ko atakiri Claude wenyine ahubwo ko ashobora kuba ari gukoreshwa twebwe turahaguruka turavuga uti we umuntu wari ugeze ku rwego afata vigo akayikodesha n'ufite igikumi kuyinywesha biranga we nagafata igikumi akayinywesha akirirwa azenguruka dushakisha vigo zimwe zifite amafime atabona Gabi yaravuze ngo aragambana muranje mu mutera amabuye ariko twebwe wenda twebwe turabizi neza serious yuko yatugambaniye aratugambanira kandi nubwo atabigezeho kubera Imana kuko ubundi abantu bacukura imva ariko Imana ikazi siba kandi ibyo tucamo byinshi biba birenze nibyo ngibyo hari n'aba barifuje kutwicara baba baragiye kuturogesha araba baragize ute umuntu akakureba gutya gusa twebwe abana tuzigizaga ko twebwe twubahana dukundana twuzuzanya mbese bo bakifuza ari nacyo kintu nahereye mbere mvuga ngo yari yaje kuri twebwe ashyira ngo nawe natwa dutandukanye hazemo ikintu cya divorce noneho narangiza subira inyuma avuge ngo babandi bavuga ngo divorce nabo barayikoze ariko reka nkubwire niyo abantu babiri bashobora kubana wenda ntibumvikane birashoboka pe wa mugore we cyangwa wa mugabo we ushaka kubatandukanya ku buryo yagiriye inama se nka bitangaza ati reka uriya mugore none se urega burya rega insiza nawe yizirika kumbi iyo ni ihene cyangwa ni umuntu igihe cyose yiziritse kuri iyo nta yizirika kumbi nyine nayo ihita yangirika urumva igihe cyose ugendana n'umuntu wananiwe nawe urananirwa uyu munsi nkubwire ngo hari abagore benshi bamamagara bagiye bari mu bihugu bigiye bitandukanye akambwira uti ndananiwe ngeze ku musozo umugabo yabaye umupagani umugabo nta nyumva asigaye ari umusinzi umugabo asigaye ari umusambanyi umugabo asigaye ajya mu bapfumu umugabo asigaye agira ate umva umugabo nta gitaho unsigaye ni ngenge nyine usigaye uhahira urugo mu mafaranga membwa umugabo araza akaryama ati kandi ngeze abana bangahe ntajya kumuronka amubwira ni mbabarira ntongere gusubiramo ijambo kuwananiwe kuko satani namara kumva kuwananiwe bizakubera ikindi kindi kubera iki iyo wamaze kumva kuwananiwe muri wowe witunananirwa ariko kuryo uhamiriza izina ry'Imana ukavuga ngo ngiye sinzareka gukiranuka kwanjye kandi ntabwo nzarekura Imana irakubashisha si uko tudahura n'ibikomeye muri izi ngo bishaka kutugamburuza ariko yaba ari umugabo abavuga ngo nkomeye ku ijambo ry'uko ndi umwesikopi ikindi ibi n'ibitero Satani yahagurukije reka mbirwanishe gusenga umugore nawe niba nawe uri profete nawe ugasenga abakristo rero bishobora kubabaho ariko bikanga kubera intege nkeya rero abo ngabo rero byabayeho bakeneye umushumba muzima wa wundi bibiliya ivuga uzi kuyobora urugo rwe nzaho bipfira nzi uburyo umugabo ashaka kwitwara nzi naho n'ahantu mbigarurira hari uburyo ashobora kuguha ubuhamya nawe warangiza nawe ukabigarurira aho ngaho nagerekaho ijambo ryo gutegeka
Haleluya. Ijambo ry'Imana riravuga ngo muzategeka inzoka na Scorpio. Nabyo bizabumvira. Nyagerekaho ijambo ryo gutegeka Imana igategeka urugo rwawe rikaba ubu twubatse ingwa nyinshi cyane. Erega samu buriya gutandukana n'umugabo cyangwa gutandukana n'umugore. Ubundi impamvu bajya bavuga ngo uburaya ngo ni bwiza, buraya ngo abantu babirimo nyine. Kavuga ngo ehe ngo sinabireka ngo ibi bintu ngo ni byiza, nguza umugore wo hanze, nguza umugabo wo hanze. Nawe ibuka nawe cyaje nawe ukimenyana n'umugabo wawe. Mukiri bashyashya. Umva ukuntu urukundo rwabaga rukubiramo. Nanaho wibuke cyagiye ukimenyana n'umugore wawe. Ubu kukuntu urukundo rwabaga rukubiramo. Niyo mpamvu iyo utandukanye nawe uwo mwuka ukawemerera ukaganza. Niyo mpamvu uhura n'ikibazo gikomeye cyo kuba nawe uwo mwuka uzongera ukagukurikirana no kuwundi wa kabiri. Kubera ko uko ahuye nawe icyo wamwifuzagamo ntabwo kimubonye muzatekereza ko kiri kwa kabiri cyangwa kiri kwa gatatu. Impamvu rero bavuga rero ngo umugore wa hanze, ngo umugore ngo wahandi, ngo ibiki n'ibiki. Nuko bari abantu bashasha nta kindi kintu gishasha kiba cyahindutse. Ni abantu muba muhuye mudaherukanye. Ni umuntu muba muhuye. Impamvu rero ibyo bintu rero ntibigomba kutwinjira mu bakozi b'Imana, hari uburyo tugomba kugenda buri muntu buri akani wabona kandi wabo. Iyo miciri iyo ngiyo mu bapagani kandi duhora turwanisha amasengesho tuyisenya, ntabwo tugomba kwimika ngo uze mu bakozi b'Imana. Uyu munsi impamvu rero turi guhura n'ibi ngibi, abantu barabyemereye barabisasira. Ibaze nawe ugahamagara umuntu ngo ni profete, ugahamagara umuntu ngo ni umuhanuzi wawe, ukajyaho yawe ugatanga cya cumi ngo ni pasiteri, ukajyaho ugatanga ibiki. Reka dusoze. Wakoze cyane kuza, ariko mbere y'uko dusoza nakubwiye ngo nubwo biba byagenze kuriya ngiye nsoreza ku nama, tuba tugomba kugira umuntu inama. Ubwo wenda nimero yawe ya telefone ku bantu bakeneye muganira byinshi, bakeneye ubujyanama kungo n'ibiki, ndaza kuyishyiraho hejuru y'iki kiganiro kugira ngo abantu baze kuyibona. Ariko reka dusoze, ugiye gusoza Pastor Claude azareba iki kiganiro, uramubwira iki? Unanasenge dusoze. Ndamubwira inama namuha ni inama yo gusenga, ikindi kandi akirinda. Kubera ko numvise ngo nawe bamujyanye muri ribu. Bande? Pastor Sirenda ngo yamujyanye muri ribu. We arimo aranarahira akavuga uti reka nzemera njye no kuguza banki, ariko icyubahiro cy'urugo rwanjye cyavogerewe. Yavuze ko ngo akorana n'ibigarasha ngo ari nabyo byamuhaye buriya butunzi. Pastor Serena afite ubutunzi, afite amafaranga, ariko yarayakoreye pe. Pastor Serena ni umugore uzi gukora kandi uzi gushakisha kandi ufite no mu mutwe. Kandi noneho ni umugore usenga wubaha Imana. Njye ubwanjye nagiye gukorera ikiganiro. Aranje arambwira uti mama bitangaza, reka nguheshe umugisha. Nk'umukozi w'Imana unyatureho ijambo kandi ry'umugisha. Kandi nawe ni umukozi w'Imana. Urumva umuntu uri kuri urwo rwego ni umuntu udasanzwe. Ni umuntu utari uwo no kuvogerwa, sibyo? Ubwo rero njyewe mbona navuga ngo reka mugire inama aho yifuje kutujyana, naniho barimo barashaka kumujyana. Ariko wenda Imana wende mubabarire, wenda ntagereyo. Ariko mbere y'uko bahamujyana nabanze ashaka ubusabane n'Imana, ashaka ubusabane n'Imana. Ikindi cyo kuvuga ngo biriya bintu yahanuye ngo nibidakunda ngo azacuruza akabari ngo cyangwa se ngo acuruze ngo agire amacumbi ngo y'indaya, amaroji y'indaya. Nandi wavuze amacumbi abwo yavuze ngo amaroji ngo y'indaya. Bamusubirisha umunyamakuru ngo se ngo amacu arangije aravuga ngo se ngo amaroji ngo akora iki ngo si indaya zizamo. Nk'umukozi w'Imana aba yaravuze n'ibindi, na kenshi yari kuyicuruza na alimentation ayicuruje yamubera. Ugiye ukashaka dekorasiyo y'abageni byakubera abageni buri munsi, ibiki n'ibiki. Ariko ntujye kwishyiraho nuza ngo ngo akabari ngo n'indaya. Ibyo bintu ubundi akenshi umuntu avuga ikintu ubundi kimurimo. Njyewe uyu munsi mbajije uti wenda hirya wenda y'umurimo w'Imana wenda wakora iki kindi, nakubwira uti wenda nacuruza wenda kenshi ori nacuruza alimentation, kuko hari n'indi mirimo tuba dufite tuba dukora. Ako ntabwo navuga ngo akabari niyo kaba kinjiza. Ariko ari no kunakurikiye amakuru, ari umuntu wigeze kuduhamagara muri ziriya namba aratubwira uti kubajyana hariya uti buriya ati ntabwo ari igitangaza uti kuko hari byinshi cyane tuba tumuziho. Ntega amatwi uti se ni ibiki. Aje aravuga uti ngiye rwose uti
Pastor Claude uriya uti yanankoreye no mukabari ibintu nk'ibyo ngibyo sinzi ikintu yarashinzwemo shaka kuba yarakozemo ari igice ari bice ariko buriya nu impamvu yanakavuze nuko azi inyungu ziba mu kabari impamvu yavuze amaroge nuko azi inyungu iba mu maroge ariko nekereza niba ari umukozi w'Imana nago yakabaye kuba apfapfana apfapfanira mu kabari no mu maroge ahubwo yakabaye kuba ajya yahubwo kubwiriza y'ubutumwa bwiza ariko ntaje gufungura ngo akabari n'amaroge ngo kubera ko ngibye yahanuye ko bitakunze erega mwabane mwerega tuhanura duhanura kubera ko ari turi aba profete nyine Imana idukoresheje kandi no gusohora kukabuka Imana igihe cyose ibintu hanuye rero igihe rero bidasohoye ujye ubanza usubira inyuma urebe kandi nubwo ukana precise ngo none ubundi umunsi umwe njyankunda kubibwira abantu ari abantu muri iyi minsi basigaye bafite nuza mu mutwaro nange nazi kuntu bambeze ukajya kumva ngo ngo biremwe none ahangaha ngo niba ngo nasamye ngo nkahita ngira ngo ndahita ngo mbyara ushobora no kwitahita ubyara ariko Imana iri gutegura uburyo ugiye gusama Imana iri gutegura uburyo ugiye kugira utse kuba Imana ivuze gusa ijambo ku buzima bwawe kuko nta jambo na rimwe Imana igivuga ngo rihere ahubwo yakagombye kuba yarabishyize mu yindi sanse Imana ariko ikamuha ubwenge iyo kwishyira mu yindi sansa ariko ntabihamirize ngo none ahanga ngo umucamanza ngo nadafata icyemezo wese uri igiki wowe ikindi none ngo umucamanza Imana ntikunda umuntu wihamiriza Imana ikunda umuntu yihamiriza ntabwo wakagombye kuvuga ngo ngiye umucamanza ngo nadafata icyemezo ngo mumenye yuko wese uri hamiriza nkandi Imana ntabwo ikunda ubundi ikintu cyakuye Satani mu ijuru buriya murakize ni ukwishyira hejuru iyo wishyize hejuru uri umukozi w'Imana Imana ikubita hasi imikorere yawe n'imigirire yawe n'imivugire yawe ariko iyo ushyize imbere Imana Satani ngo arazi kuririmba Satani yari umuramyi ufite ngo ijwi riruti ry'abandi bamarayika bose ariko kuko ngo yiyemeye atangira kwigereranya n'Imana Imana irangije iravuga uti oya itimumanurira hehe mwisi natwe rero abakozi b'Imana iyo dushatse natwe kwigereranya n'Imana ngo nje ubwange ikintu cyose ukozere kugikorere mu bumana ikintu cyose uvuzere kukivugira mu bumana Imana yo mwijuru imanuka iganze ku buzima bw'abantu reka basi ndangize n'isengesha ariko nsengere uyu Claude kuko ibihe arimo aranyuramo ntago byoroshye ariko arebye neza wasanga ari n'inzira zo kugira ngo Imana yongere mukeburiremo kuko ibyinshi abantu baba babitse biba ari byinshi cyane ndetse n'abahanuzi b'Imana suko nagarukonde twakaza ndano kuri kamera wanda ngo tubivuge ariko biba ari byinshi reka rero musengere kugira ngo ibi biharimwo bimusigire nuza ifatika aho kugira ngo bimunamure ahubwo bimushire ku rundi rwego kandi rwiza reka rero senge nange iyo ndi kuvuga aya magambo ni ishyaka ry'umurimo w'Imana kandi iyo mbona umurimo w'Imana uzaho igitutsi nanjye mba ndimo nanjye ndagawa cyangwa nanjye ndimo ndatukwa kuko buriya kenshi iyo bavuze inshuti yawe nabi nawe urababara cyangwa se ukarira reka rero dusenge rero abantu bari gusenga muri iyi minsi abantu bari gushaka Imana nimukomeze kandi mugume kunuza ku rufatiro Kristo aracyahari kandi uko yari kera n'uyu munsi wa none ntajya ahinduka Mana nziza Mana ikiranuka mu izina rya Yesu turagushimye kuko uri Imana ishoboye byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe lastita kina tuta lese kolebo de treba leka imigambi yawe usohore ku buzima bwacu igihe nk'iki ngiki Uwiteka nubwo Satani akomeje gukora imirimo ikomeye ashaka ko umurimo yawe uzaba igitutsi ndetse akazaho kugaya leka ugende ukebura muri benshi mwami bari muri uyu murimo wawe kugira ngo babere inkingi ikomeye uyu murimo aho kugira ngo bawusenye ahubwo bawukomeze kuva kera kose abakozi bawe baberaga amaso umurimo reka rero igihe nk'iki ngiki na teka nito takila seko doto berderepa wewe takina totale sekerebo de terebo reka Uwiteka ubari wehe uza kubaka abantu bawe Uwiteka abanamutse ubari wehe kubasubizamo imbaraga abari bacitse intege ubari wehe kuza kubahagurutsa kandi abari bakomeretse ubari wehe kuza kubomora inguma mu izina rya Yesu reka rero ubashe guhagarika buri muntu wese ku munara ukwiriye ku buzima bwe aho ahagarara akavuga ijambo ryawe akavuga ijwi kandi ukaryumva haleluya umuririmbyi niwe wavuze ngo
ahamagaze ku munara ngo muremure ngo ndavuga kandi aranyumvira nukuri kandi ijambo ryawe rikongera rikambwira ngo ngiyo umuntu ngo ari mu mugambi wawe ngo ibyo agora ibyo akora byose byuzuzwa nawe hari uwiteka ngo nishigikira abantu bawe rero igihe nk'iki ngiki aha hantu wafunguye umuyoboro niba ari wo kuza gutukisha izina ry'Imana reka ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro abahanuzi bo mu bihe bya kera bari abagarura ibintu kandi bakabishyira ku murongo abahanuzi bo muri iki gihe ngo twambike imbaraga kandi duhe umwuka w'ubwenge wo kugira ngo twubake ibyo Satani arimo arasenya mu izina rya Yesu amen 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 amen